umuntu abakurikirana social media bazi umugabo witwa Yakamwana avuga ngo umuntu witwa Gatsiri baba Gatsiri ngiye nkagira ngo bavuga Shizo kumbe Shizo naga Shizo narimo aratwumva hano kumbe Gatsiri n'undi muntu so niwe Gatsiri eh ni ngiye kabisa vraiment 100% en tout cas vraiment hanyuma se n'iryo zina ry'ukuri No, kana nanganga sir no harikuntu twadafite nka carte yacu wenda bitewe n'ubuzima twabayemo kare nkanga sir ariko bunda muzi nanjye nyakuri ayo Biden afite ni byiringiro Olivier and the middle name nshimiye All right byiringiro nshimiye Olivier cyangwa Olivier byiringiro nshimiye Olivier ibyo byose gatsirira ryo ryavuye he bana nakanuka communicate guhera demir desimo gikombe cyose nabantu nyene bagera mu mahanga barabizi ko kujya mahanga byatangiye kuva kera mu bajya Sweden Finland something like that nyene umuntu yagerayo mutira ni Gatsiri bisobanuye iki no kuvuga ngo bane bitewe abantu kubanzeho naryo barenyitira ariko bisobanuye umuntu ugira umutima mwiza cyane all right Gatsiri bisobanuye umuntu ugira umutima mwiza Gatsi ninda gukurikirana social media cyane abankurikira abanyumve ndagukurikirana social media cyane harimo ibintu by'ingenzi umuntu ashobora kura muri social media ariko most of the time is a waste of time nubwo nshaka ko muzakurikirana bica kuri no channel ariko yingi iyo ibicamo ntago ari waste of time umuntu twa Yakamwana akuvugaho umuntu twa Yakamwana yakuvuze niwe watumye ngize ndimenya cyane agushinja kutamuha amafaranga ubundi wamugombaga amafaranga well kaza kiza cyane bitewe buriya n'impamvu zigeze zitandukanye kubera ubuzima Yakamwana ni umuntu nzi mu buzima bwa kera sometime ariko nabanegaga hanze nava muri vacances njye gusura mu rugo nkamusanga mu rugo sometime nkamuguraga akantu ko kunywa noneho byitira nka bya bindi wenda bizahoza cyo bita consistency no nagira ko muri Amerika urabizi ntabwo wafasha abantu bose ko nawe urabizi abantu bose bakwifuza babazi ko reka nkurogoye kadogo abanyarwanda ajya bavuga ngo ntakurogoye ariko bababeshya birangiye ko amaze kurogoye anyways so nkurogoye kidogo reka tujye kuri iyo topic abantu baba muri mu mahanga of course umushahara wa hano uruta uwo mu Rwanda ariko none ubuzima bwa hano buhenze kurusha ubwo mu Rwanda utekereza ute kuri icyo kintu cy'uko umuntu wese muziranye mwakoranye mwahuye mwiganye atekereza ko anytime agukeneye ubufasha ushobora kuba umufasha kugira icyo wabikoraho ese nibyo birashoboka mu by'ukuri kikoza ni kiri beyond this compare sometimes abantu barabimbwira cyane ngo ntabwo wafasha abantu bose muzabivamo kamishi nawe urabizi ko iki gihugu ntabwo ari kugira ngo abantu bose ko tubona amafaranga y'ubuntu ntabwo azafasha abantu bose ngo bamara kukoresha uko ushoboye kose ugafasha mu gihe rero ubushobozi utabona ubwo bagomba kwihangana igihe cyabo kikagera hari ni ku iyihe degre ugera ukavuga uti okay uyu wenda mufasha hari n'igihe umuntu anyandikira message kuri Instagram koko nkavuga uyu muntu ashobora no kuba mbeshya nakumva nkamuhane tukanavugana kuri video call nkareba ubuzima bayemo akambwira nkabona ngahita mfata umwanzuro wo kuvanga ndamuhereza nk'ejo bundi muri lockdown nshobora kuba naratakaje nk'amadolari 500 yo gufasha abantu bo mu Rwanda ntanazi nukuri icyo kintu wenda ni uko wagira wenda ndi kwemera ariko nzi ko Imana izamuha and I upload that abankurikira kuri social media kuri Instagram just Kamishi recently nanditse ko lockdown iri kunkubita nubwo ntari mu Rwanda ndakumva neza none uni ku iyo degre ugera ukavuga uti hari abantu bari hano ndabavuga amazina ko mwese muri abasani nimukomeza kuderanja cyangwa hi nkane muceceka so ni ku iyo degre ugera ukavuga uti wiwe ntacyo mumarira biterwa n'ubushobozi wayifitiye niko ngendera ngendera kubera bitewe n'umuntu ko yifite ariko harabuhakanira hari igihe umuntu azana gufatiraho swing akavuka nagutuka wenda arafite n'umugambi wo kumuha kumva kubwiye nabi ngo biruhane ngo amafaranga yawe narategereje ndara kandi mufitiye umugambi c'est vrai c'est juste mu gifaransa bari baravuga ngo chaque doit tracer à son destin pourquoi pas buriya hari abantu ubona njyewe tout moi possible ngomba gufasha abantu batishoboye niyo uramutse bishoboye oya na n'ubu ndabafasha kabisa nago nanze gukira kubera gufasha
nzi ko nohereza amadorari arenze 500 yo gufasha n'abantu ntazi. Okay. Hari umuvandimwe twiganye ku Musanze twa gato munezero ari ubuzima bu ntago yorohewe ari akeneye kujya mu Buhinde guhindurizwa imshiko. Iyi leta yemerewe kumwishyurira ndetse no byose bikeneye barabifite ariko aracyabura itike iyo uzamutwara nizatwara uzamuherekeje. Mu Buhinde akeneye mu 15 so far tumaze kugatheringa ibihumbi bigera muri 5 kuri case nk'iyo ngiro mva batangangaye kumuvuza ubuzima bumeze nabi kuri case yanjye nkorekije uburyo mbayeho nziranye n'abantu kandi mfite inshuti zifasha cyo nafasha no kumukorera groupe y'abanyamerika n'inshuti zanyu zige zitandukanye around the state ma state yose barya turi benshi kandi turafashanya ikintu namukorera ku bwanjye ukwera wowe ho kamishi na kwera we mwemereye igihumbi cy'amadolari umuntu ubwo namuzi ariko nkamwemerera no kumukorera group asante sana hanyuma reka twe kugaruka kuri ibyo bintu byanye n'amafaranga gufasha kudafasha urakoze cyakora amashyi menshi cyane kubakurikiraho bari hose mucurire yemere gutanga inkunga amashyi menshi cyane yes ayo mashya abiri harimo rimwe rya Badrama n'undi twa Kandabongo. So anyways urakoze cyane uwo n'umuvandimwe wanjye hanyuma reka tugaruke ku muziki uririmba ni ibintu ndi guteganya ahubwo njye ndi umu dance moderne kuva kera nkiri umwana urabyina cyanjye ubu nuvuga ngo kamera ize kugutungaho muri show tugiye nabona tugiye kwerekeza urabo kera uza nkiri umwana nigeze kubyina kuri stage kwa kundi bahamagara abana bashya muri kwa kundi MTN yageza kuba ngo abana bazi kubyina icyo gihe numva abana baduturanye baransupport njye kuri stage haba Anita Pendo turazamuka njye na Kanda Boy kwera imyaka mike banga kudusinyisha bango turacyafite imyaka mike ntago badusinyisha muri MTN alright gusa n'abantu batuzi tubahe byishimo nahanga tugiye muri show aya mafaranga mba numva twanakuramo twafashisha abantu. Asante sana. What do you think about ibikorwa nk'ibi ngibi bitegurwa n'umuntu nka Badrama? So what do you think about people like Badrama who still invest in showbiz? Akora Badrama akora investment ikomeye cyane. Abantu ntabwo bayabimenya igishoro aba yatanze n'uburyo buriya ni umunyamwuga bikomeye cyane. Yitangira abantu kugira ngo biteze imbere nawe yiteze imbere. Badrama ndamushimira cyane. Buriya umuntu utaramubona ngo bicarane amubwiye impano afite yamufasha kabisa. Badrama ni umuntu mwiza cyane afasha abantu bose njye namushima cyane na niwe wantumiye muri ibi bintu ntambwira ngo kubera impano nakubonyemo ndagushaka hano ndamushimira cyane Mina Fryson asansan. Okay turi muri Ganza Media reka turebe ko washaka kubivuga vuga ijambo subscribe all right thank you very much.